Cyamunsi cyiza mwe mwese mukurikira EM Sport TV umunsi ku wundi uko mugenda mutwereka ko mudukunda natwe niko tugenda tubigaragariza umunsi ku wundi amasaha ku masaha ndetse n'umunota ku munota. Niyo mpamvu twe tuba duhari kugira ngo tubageze amakuru agiye agerwaho mu makipe yanyu mugenda mukunda kandi mugenda mufana mu buryo butandukanye. Ni Eric Dinya n'ubundi niwe ugarutse kugira ngo mugende mubana namwe ku makuru yagiye avugwa muri uno munsi. Ni Muganika kuri Fabrice umukongomani wakinye muri ekipe ya Police FC akina muri ekipe ya Kiyovu Sport. Ajya muri ekipe ya Rayon Sports mu bihe bibiri bitandukanye yayigiyemo ayivamo ayisubiramo. Ubwo rero uyu munsi mu kanya tumaze kubona abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram nabwo mu ijwi twagiranye mu kiganiro twagiranye ku murongo wa telefone ndaje mbahe ikiganiro cyose tugiranye hafi mu minota 8 Mugeni Fabrice atubwira ati nge nanze gusezera muri ekipe ya Rayon Sports mu gihe hari harimo ibibazo by'imishahara ndetse n'akavuyo kari karimo. Ndavuga nti reka ndega gusiga ikipe mu bibazo ubundi nzayisige cyangwa nzayivemo ari uko byabashije kuba byajya ku murongo. Nakubwira ngo wowe utarakora subscribe mbere yuko nkomeza inkuru. Kora subscribe kuri EM Sport TV kugira ngo tujye tubana. Nako mubwira ngo waca kuri page yacu ya Instagram ni EM Sport TV n'ubundi kugira ngo tubashe kuba mugenda muduha ibitekerezo. Icyo nagusabye ni ukudatukana comment na share birembeho hano. Ya, reka tuganire ku makuru ya sport rero agenda avuga. Mugeni Fabrice ngo yagiranye ikiganiro n'umuyobozi wa ekipe ya sport Munyakazi Sadante ndetse n'abandi bantu. Ababwira ko ikintu bari gupfa ari ukubera ko bamubwiye ko bagomba kubagabanyiriza imishahara abakinnyi b'abasiniya muri no ekipe ndetse ngo rwose bakabwira ko Mugeni Fabrice adakozwa kuba yajya muri systeme cyangwa yajya muri organization cyangwa yajya muri politiki yo gukinisha abana muri ekipe ya Rayon Sports. Aba ati gye nabaye mu ma ekipe agiye atandukanye atwara ibikombe ntabwo wambwira ngo ndaza gukina muri ekipe y'abana. Abakinnyi bakomeye baragiye bakimenya Yves Bayirambonerike na Eric Rutanga. Ubu rero ntabwo navuga ngo ndasigara muri ekipe ya Rayon Sports ngiye kugabanyirizwa umushahara kandi ushobora kubona hari ibyo bama birenze kandi bafite na politiki nziza yo kuba yabatwara ibikombe. Rero Mugeni Fabrice akaba dutangarije ibinyuma yuko nyine yanditse abinyujije ku rukuta rwa Instagram avuga ati narabakundaga cyane rwose iki ni igihe cyo kugira ngo ngende nanze kubasiga muri ibi bibazo ariko reka ngire gutya nsezerere. Bite boss fresh meze neza neza kai makuru yawe ra ni meza tu ejo twavuganye ndi kwirukanka mvuye kwa Mazima kamaje comment review nshaka kujya kubikora mbura uburyo nkuvugisha fresh meze ute se muri reyo yanyu reyo ni nyisaba tu iba Instagram account se tubonye yakoreshejwe ku mazina yawe mu gusezera ni wowe cyangwa njyewe ndasizeye ubu ngubu ibibazo byaranye muri Rayon Sports ubu ngubu babonye perezida itemeze neza naribi ngomba gusezera sasa. Wowe wari waranze gusezera kubera ko ikipe yari iri mu bibazo none se nta kintu nyine twagiye twumva ku bijyanye no kuba warasigaye muri Rayon Sports abandi bari kugenda. Icyo twashaka kumenya ni aya makipe waba ugiye kwerekezamo nyine kugira ngo wenda twe dukore inkuru tuzi kuri kwa nyako. Amakipe tuzi azamenyekana ariko ngomba kuruka kwanza mbaguruka ngatuza mu mutwe nareba aho ushaka kugenda biraza buruburu ubu ngubu nananiwe umutwe cyane. Wowe nyine icyo wanze ni uko wari ufite gahunda ariko nuko n'ubundi hajemo biriya bibazo ukumva ko utasezera birimo gahunda yari ariko twavuganye na komite akanjije bakanyereka ibibazo biri muri ekipe nkababwira naribi ngomba kugenda kugira ngo ekipe ibe imeze neza nta kibazo. None se nyine umuganira ni we kibazo cyangwa nyine ubuyobozi nibwo bukibazo muganira n'abayobozi ba ekipe ya Rayon Sports basanze ari wowe kibazo cyangwa ikibazo ni ikibazo kiri muri ekipe n'ubundi muri rusange? Na mufite ikibazo ni gahunda y'ikipe banyereka gahunda bafite ngo barashaka gukinisha abana abereka njyewe bati banyereka plan zabo bavuga njyewe na gahunda afite yo gukina n'abana cyangwa plan zenyu ntabwo zishimishije hagira njye ntabwo utakomeza na kuriya kabisa ugomba kugenda nakindi. None se ibyari byavuzwe ko bakugira kapitene bakanakongera umushahara icyo mwari mwabivuganyeho wenda mbere yuko wasezera?
ibyo kuba kapiteni ye ry'abafana ntabwo ari njye ry'abafana abonaga ko ni umugeni asigaye ariko njye narababwiye ko nta masezerano mfite narangije amasezerano ntabwo nashaka gusiga ikipe iri mu bibazo cyangwa gusezera ikipe iri mu bibazo ubu ngubu RGB ya Iron Sport na perezida buriya ikipe imeze neza ngomba kugenda sasa mbese mugeni byari biri kuvuga ko ushobora gusubira muri ekipe ya Kiyovu Sport ni iki cyo watubwiraho wenda nubwo utubwiye ko ugiye kuruhuka ariko ibyo byagiye bivugwa nuko wenda bitagiye babikubaza cyane mu rwego rwo kugira ngo konsantarasiyo ya ekipe hari ibintu bitazamo ibindi bintu byinshi wowe bivuga iki nge ibintu byo kwerekeza ahandi ntabwo nabivugaho aya masaha cyangwa ndashaka gusubira iwacu kwanza nuzi mu mutwe umutwe yabana arashushe cyane sinzi kumeze ndashaka kuruka kwanza gato nkaruka nareba ibindi inyuma byo kwerekeza cyangwa kukina mu yindi kipe reka ubireba inyuma kwanza ariko ubungubu ni ugutuza mu mutwe kwanza tukareba ibiri imbere ariko impamvu nyamukuru ni uko politike bagiye gukoresha muri ekipe ya Rayon Sport utayishimiye nyine yo kuba bakinisha abana niyo cyo kintu navuga ngo nyamukuru gitumye usezeramo bo nibyo perezida yambwiye bagiye kugabanyamishahara cyangwa nani ibindi byose bagiye kugabanya nta kintu narenzaho sinzi kugenda se kwa ba Rutanga na ba Kimenyi byaba byarakomye mu nkokora ibyiyumviro byawe byo kuba nawe wagenda muri nayo ekipe byo waguma muri nayo ekipe oya nge nta kibazo kugenda ya Rutanga cyangwa Kimenyi nge nta kibazo kiba kiteye nta kibazo kabisa wumva se ekipe nka Rayon Sport igarutse ikaba yakuganiriza amafaranga bakaba bayongera bakanagukugira kapitene ariko baka politike bashaka nyine yabandi kaba ari ikomeza umva wakomezanya nayo cyangwa umwanzuro wawe ninda kuka oya ungu Rayon Sport banyeretse plan yabo perezida anyeretse plan ikipe ko bashaka gukinisha nani abana abantu bahembwa make abantu bahembwa make so njyewe na kinyavuga nje nago nakwanga ngo oya gusa namubwiye ko nje iya gahunda yo gukinisha abana cyangwa gukinisha abantu bahembwa make nje sinzi kunabifata naramubwiye ntabwo nabishobora gomba kugenda ubwo bivuze ngo nyine bitewe n'icyo nta kibazo kiri hagati yanjye na Rayon Sport cyangwa na perezida wapi nta kibazo meze neza naribye ubwo bivuze ngo bitewe n'ikiganiro mwagiranye hari n'abandi nyine bagomba kuba bava muri iyo kipe bagakoresha si nuza bagahindura politiki bo iriya ni politiki ya perezida ni politiki ye nanjye ngomba kubibariza ko ni gahunda ye afite nta kintu navuga ibya Simba na Yanga se byo ni ibintu bigeze kuba wagirana ibiganiro nabo ni ibintu byavuzwe uhora bivugaho iki wenda nubwo utarafata umwanzuro nyine umva ubungubu nta kintu navuga kubiriya kubera turi mu gihe cya korona kugira ngo ngiye muri Simba cyangwa muri Yanga cyangwa hehe ndacyari mu Rwanda ibintu byo hanze ubungubu imipaka irafunze wajya muri Tanzania gute cyangwa bo biriya kwanza ni gutegereza korona kwanza bafungura imipaka ubuzima bukomeze ekipe ya Rayon Sport wayibayemo uyivamo ujya muri Kiyovu igarukamo ndagira ngo muri make mugeni utugire ikintu wambwira nyine nk'ubutumwa wagenera abafana ba ekipe yawe kuko ni ekipe navuga ngo wamaze n'imyaka igera muri ine n'imyaka myinshi Rayon Sport namazemo imyaka ine ariko Rayon Sport nari na Kiyovu nawe nari mbi ariko bo biratandukanye ku bintu byinshi cyane kuri radiyo gutyo cyangwa kuri telefone bo biratandukanye ku bintu byinshi cyane gusa harimo ubutumwa ushobora kuba washimira nk'abafana ba kipe ya Rayon Sport ndetse n'abandi bakinnyi wenda mwakinanaga mu rwego rwo kugira nyine ngo
nabo bumve ko Mugeni Fabrice yabazirikana. Kubashimira gute? Ubashimira cyane. Tewe na nyina wafana. Ubutumwa wabagenera. Turi kimwe kandi turavugana neza n'abantu bacu cyane. Abafana n'abantu banje cyane baranzi. Bazi icyo Mugeni ashaka cyangwa bazi icyo Mugeni akunda, ibyo byose barabifite. Njye nta kintu nababwira, iracyari kare. Nafashe umwanzuro kwanza, nashize hanze. Nanabivuze kera, nashize hanze kubera impamvu runaka rero. Ariko abafana bo nta kibazo bakifitemo, na donari nta kiri cyabo. Ubu ugiye guhita werekeza mu mipaka nifungura, uzahita werekeza hanze y'u Rwanda mu rugo kubanza kuruhuka? Mu rugo kubanza kuruhuka kwanza. Sawa, murakoze cyane. Reka tuve kuri ibyo ngibyo, maze tujye ku bakinnyi bari bemerejwe, byavuzwe ko bemerewe imishahara muri ekipe ya Rayon Sports. Muri ekipe ya Rayon Sports hari igice kimwe cy'abakinnyi bahembwe, harimo Bayiragire Said bahawe ukwezi kumwe na ba Kayumba Soteri, ariko ba nkaba Mazima Kandire na ba Mirafa ndetse na ba Axel Iradukunda n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye bagiye batabona amafaranga kandi bivugwa ko abandi bayabonye. Ubwo rero urumva ko muri ekipe ya Sport hakirimo ibibazo bigiye bitandukanye by'imishahara ndetse n'iby'ubukungu ndetse n'ibya organization, kubera ko niba bahemba abakinnyi bamwe abandi ntibabahembe, niba bari barimo hafi amezi atatu hafi ane bakaba babahaye ukwezi kumwe nabo batari bose, urumva ko muri ino ekipe harimo ibibazo. Andi makuru dufite kandi twizeye twakuye ahantu hakomeye ni uko bita Mugisha Gilbert bakunda kwita Barafinda, n'uwo bita Bizimana Anike wavuye muri ekipe ya AS Muhanga tayari rwose ngo bashobora kuba basinye muri ekipe ya PRFC, n'amafaranga bari kugenda bakoresha nk'ibivugwa ngo ashobora kuba ariyo mafaranga bari gukoresha mu mafaranga bahawe bagurisha abantu bakenye muri ekipe ya APRFC. Ibyo rero nibi kugenda bivugwa, nuko aho bita Bakayumba Soteri rwose na Banizeyimana Mirafa nabo bashobora kugusohoka muri ino ekipe. Ukibaza ngo ino ekipe ibibazo byayo biraza kurangirira, ukibaza ngo ese ninde uza kuba umucunguzi? Nkuko Mugeni Kakule Fabrice ajya bivuga mu kiganiro twagiranye mwabyumvise, nuko yavuze ngo ino ekipe nyuma yuko gira perezida, reka turebe ko ibibazo bizagabanuka, ariko ati politike bambwiye rwose numvise giye ntayigira. Ukibaza rero ese ekipe ya Rayon Sports irazamura akademi kayo? Ese ekipe ya Rayon Sports iraza kugura bande? Niba ku ruhande rwabo haragiye Iramboneric akagenda Eric Rutanga, ninde muntu uza gukina kuri gatatu yabo? Ukibaza ubwo rero, ubwo ni Iradukunda Axel uzajya uca kunuza ku ruhande rwabo rw'iburyo, ubwo na bakazana n'undi bwo bazamuye mu akademi akaza gukina ku ruhande rw'ibumoso. Urumva ko ni ekipe igiye gukinisha abana bakiri bato, ubwo sisteme cyangwa politike ya ekipe Rayon Sports urumva ko yagiye kwibanda ku bana bakiri bato, ubwo abafana bayo nabo nabonye batabyumvishijeho rumwe rwose. Ubona ko gusezera kwa Mugeni Kakule Fabrice bose urabona ko biri kugenda bibabaza cyane mu buryo butandukanye. Amakuru yacu rero n'abagira ngo tureka tube tuyahiniye aha icyo mushaka, ndetse no gukurikirana inkuru irambuye ku bijyanye n'abakinnyi batarahembwa, byose kabisa ni muri update za Mukanga.